Hello guys, ladies and gentlemen, nk'uko mubibona ku munsi wa mbere wa lockdown, nta mpamvu yo kuvuga ngo wabuze icyo ukora. Harimo byinshi bitandukanye ushobora kugenda wigira mu rugo. Ndagira ngo mbibutse ko ubu ni Ubuzima Drive TV show. Nk'uko twabibasezeranyije, tugomba kujya tubahereza ibintu bigira akamaro mu buzima bwa buri munsi. Uyu munsi rero murabibona, tugiye gutegura urusenda rwiza cyane ruryoheye amaso ndetse n'uwarurya wese rukamugirira akamaro. Ngira ngo murabibona hano, ibikoresho ni imbabura isanzwe, ni amakara, ni isafuriya, ni ibitunguru nk'uko mubibona. Nabanje kubyoza neza, ndabikata na pavuro ebyiri zogeje neza, ndazikata nka seleri gato cyane kugira ngo nze kubyifashisha mu rusenda rwanjye. Ku rundi ruhande murahabona urusenda narwogeje, ndukata neza, indimu ebyiri zikase neza, magi eshatu ndetse na salisa cyangwa tomato paste. Mu gasekuru murabonamo harimo tungurusumu zisekuye neza ndetse n'amavuta ku ruhande y'igihwagari. Muti rero ibi bintu bigenda gute? Mu isafuriya murabibona, nafashe amavuta makeya ndayakaranga gake afata ubushyuhe, shyiramo ibitunguru byanjye na pavuro n'agasereri, ariko nirinda ko bishirira. Ubwo rero etape ikurikiyeho tugiye gufata rwa rusenda rwacu twakase neza ariko tubanje kurwoza kugira ngo bibe bifite isuku, turushyire muri bya bitunguru byacu ndetse na seleri na pavuro twakaranze bikabanza byashyamo gakeya. Kugira ngo murabibona ko urusenda rwacu rufite isuku, nta kibazo rufite. Hanyuma turongera turuvange na bya bitunguru kugira ngo narwo ruze kugenda rushya neza. Kugira ngo muraza kwihangana nimwumva nkoroye, niko urusenda bigenda, ntabwo ibyo byabura mu gikoni. Hanyuma ndabona mu rusenda rwanjye amavuta asa nkaho abaye makeya, birasaba ko nongeramo kugira ngo nze kubona uko rushya neza. Nongeyemo amavuta nk'uko mubibona kugira ngo ibintu bikomeze bigende bijya mu buryo. Kugira ngo mwese murabibona, ibikoresho ni ibisanzwe, nta mpamvu yo kuguma mu rugo uri aho nta kintu ukora, kandi hari ibintu byinshi bikenerwa buri munsi mu buzima bw'umuntu, mu mibereho ya muntu, biba bikenewe gukorwa cyangwa se kwigwa. Nshyizemo amavuta, ndakomeza mvange urusenda rwanjye. Ngira ngo nk'uko mubibona ibikoresho byo ni bya bindi. Ukomeze ufate igitunguru cyawe bibiri cyangwa bitatu, bikate neza nk'uko nabihereyeho mbivuga. Ubu ni kubo tutatangiranye. Hanyuma pavuro ebyiri byoze neza uzikate, na seleri agafungo kamwe, n'indimu zawe, tungurusumu, magi ndetse na tomato paste. Hari uwakwibaza ati buri kintu hano ese kimaze iki? Igitunguru bifite akamaro kenshi mu mubiri, ni vitamine, birinda indwara. Pavuro nuko ni mu mboga. Hanyuma indimu nazo, cyane muri iki gihe cya corona virusi, ni umuti mwiza, ni vitamine C. Ibyo byose bishobora kongera ubudahangarwa bw'imibiri yacu kugira ngo ikomeze ihangane n'icyorezo cya corona virusi. Urusenda aho rugeze rero murabona ko bitangiye gusa nk'ibihindura isura mo gake. Ndaza gufata ya tungurusumu yacu nk'uko nabanje kuyisekura ikanoga neza, hanyuma nyikuzemo ikiyiko nshyire muri rwa rusenda rwacu. Kugira ngo akamaro ka tungurusumu ni kenshi cyane, tumugira ubuzima bwiza, birinda indwara nyinshi cyane kandi umubiri ugahora umeze neza.
nimara gushyiramo tungurusumu ndavanga neza kugira ngo zize kuba zihumuramo. Ikindi kandi bituma n'urusenda rwacu rumara igihe rutangiritse cyangwa ngo rube rwagaga. Urakomeza ukagenda uvanga gake gake nako ureba ko bidashirira, ukoresha umuriro muke. Hanyuma kugira ngo murabibona uko bimeze, ibintu bimeze neza cyane. Ubu hari abatangiye kwirya iminwa, ati ese twebwe ku rusenda rwatunaniye, ese ubu hari ukuntu usanga ahantu batetse urusenda rwiza ukarwifuza, ariko ugahora wibaza uti ese nakora urusenda rukaryoha nk'urwo nariye ahandi cyangwa nabonye kwa runaka mugenzi wanjye? Inzira yindi nta yindi ni iyi ngiyi. Tinyuka, urabishoboye, ugerageze nk'uko nabikubwiye. Ibikoresho ni ibisanzwe, biboneka ku isoko bisanzwe, muri butike, muri karitsiye aho utuye bitagusabye kugenda cyane. Hanyuma witegurire urusenda rwawe neza. Ndakomeza kubibutsa ko channel nta yindi inyuraho ibintu byakugirira akamaro. Ni Ubuzima Drive TV show. Ni byinshi bizajya binyuraho byiza bitwubaka, byadufasha uyu munsi ndetse n'ahazaza mu buzima bwa buri munsi. Mukomeze mukore subscribe, mukore like, tubisangize n'abandi dukanda share, kugira ngo bizagirire abantu benshi akamaro uyu munsi n'ejo hazaza mu buzima bwa buri munsi. Ngira ngo murabibona urusenda rwacu ruri kugenda ruhindura agasura. Ahangaha rero tungurusumu yamaze gukora, igitunguru cyacu murabibona kiragenda gihinduka. Aha nta kindi nkora, ngiye gufata ya tomato paste yacu, salisa cyangwa sauce tomate nk'uko wowe ushaka ko mbivuga cyangwa se uko wowe ubyitwa. Hanyuma nishyiremo, ubwo birumvikana no kugira ngo urusenda rwacu rukomeze rwongere uburyohe. Ndashyiramo tomato paste yanjye nk'uko mubibona, ntabwo ari ibintu bihenze. Hari n'izinyamake ushobora kubona ku 150 cyangwa se yahenda 200. Nta mpamvu yo kwipasa muremure. Burya abahanga baravuga ngo ibyiza ntabwo biva mu kuba washoye menshi cyane, ahubwo byose biterwa n'uko wateguye neza. Ngaho rero karibu mwese, mukomeze mugerageze ibingibi mu rugo muri iki gihe cyaguma mu rugo. Tubishyire muri gahunda zacu za buri munsi, tuzamenya byinshi bitandukanye. Ni Ubuzima Drive TV show, nta handi wasanga ibyiza nk'ibi. Hanyuma turakomeza tuvange ya sauce tomate yacu nk'uko mubibona, tuvange. Murabona bigenda bihindura isura, biragenda bihinduka umutuku. Abantu benshi bakunda ibintu bisa neza, nuko mubibona biragenda bisa neza gake gake, ku buryo rwose ngira ngo abenshi mwarangije kugira amatsiko y'uburyo ku biryo biba bimeze ibi bintu. Nuko nguko rero ibintu bimeze neza, bitangiye kugenda bihinduka biryohera amaso. Ubwo ntako amazi mu kanwa yatangiye kuzura. Ariko nta kindi gisubizo, bigerageze mu rugo, weseye. Nibyanga uhamagare kuri nimero, uhamagare 0786 62 53180, 0786 62 53180. Ubuzima Drive TV show, tugufashe ku cyo waba udasobanukiwe neza nuko bikorwa. Hanyuma murabona ko ibintu biri kugenda biryoha. Sauce tomate imaze gushya neza. Ndafata magi zanjye 3 kugira ngo nkomeze nongere uburyohe bw'urusenda rwacu. Ndafata magi ya mbere nk'uko mubibona,
nta kindi ni magi, nipfundure neza hanyuma nyishyiremo, mfate magi ya kabiri nayo nyitonore neza, nyishishure, hanyuma nyishyiremo muri rwa rusenda rwacu, n'iya gatatu, nuko bigenda. Hanyuma nimara gushyiramo ya magi yanjye rero, ndavanga neza nirinda ko bishirira, birumvikana kugira ngo murabona ko biragenda bihinduka neza, bisa neza, biryohera amaso, amazi mu kanwa nako ariko ko atangira kugenda rwose yivubura umunota ku wundi, ariko urusenda rwacu ruri hafi gushya ngira ngo murabibona. Hanyuma ushaka ko urusenda ruba rwiza cyane, ushobora ufite agatangawizi wakarapiramo gakeya, ukagashyiramo, ntacyo biba bitwaye, ibyo byose ni ibyubaka ingufu z'umubiri. Hanyuma nyuma y'aha ngaha ndafata ya ndimu yanjye, akamaro k'indimu mwese nakababwiye, ngiye gukoresha ebyiri, we n'ubishaka uzakoresha imwe, ariko ngiye gukoresha ebyiri kuko ariko nabigennye, kugira ngo urusenda ruze kuba rutyaye neza, ruryoshye, hahandi ururya nawe ukavuga uti wi, ngayo nguko rero. Nuko bigenda, ndazikamuriramo, ndakamuriramo nk'uko mubibona, ni ibisanzwe, ari nako mvanga kugira ngo rwa rusenda rwacu rutaza gushirira. Nuko rwose nta kindi, nta bindi bitangaza. Iyi ni indimu ya mbere, harimo ibice bibiri, ndongera mfate ibice bibiri by'indimu ya kabiri mbishyiremo. Ni ibintu ukora buri wese afite amatsiko yo kumva uko bimeze, ariko ndagira ngo rwose mbabwire ko ni ibintu biba biryoshye cyane. Ni urusenda wategura muri resitora no muri hoteli, ushobora kurutegura nta kibazo, ruba ari rwiza cyane kandi ari karemano, bimwe twita ngo ni naturel, nta produit chimique zidasanzwe zirimo, nta bintu bidasanzwe twakoresheje, ahubwo bya bindi bisanzwe tubona mu mirima, ushobora no gutera mu karima k'igikoni bisanzwe, ukabikoresha wikorera urusenda neza. Ngira ngo murabona ko urusenda rwacu hano ibintu byatangiye kumera neza cyane, ngira ngo murabibona namwe no ku maso ko rwose byatangiye gusa neza. Abazi urusenda, bakunda urusenda, aha ngaha rwose ushobora gutangira kwitegura kwarura ibiryo byawe, ugatangira kwitegura kurya agasenda kawe neza ntacyo wishisha. Ngira ngo murabibona mu isafuriya birasa neza kandi byujuje intungamubiri twagiye dushyize, iva muri bya bindi twagiye dushyiramo byose, nta kibazo namba kirimo. Isigaye bari ukugenda ukuraho gake gake ushyira ku byo ugiye kurya, wabishyira ku mvange, washyira mu nyama, washyira mu bwoko bw'ibyo kurya ibyo ari byo byose, upfa kuba ukunda agasenda rwose. Nuko agasenda gategurwa keza, karyoheye amaso, karyoheye n'igifu. Nguko uko bigenda, abakunda agasenda tuze kukaryoherwa, kandi dufate gahunda yo gushyira mu bikorwa ko buri wese agomba kwiga gukora agasenda keza, kadapfa, kadahenze, kandi karyoheye buri munyamuryango wese, karyoheye buri muntu wese wo mu rugo, kizihira inshuti n'abavandimwe, utegurira umushyitsi akagenda yanezerewe, akavuga ati n'ubutaha nzagaruka kubera aka gasenda. Murumva atari sawa mwa bagabo mwe namwe bavandimwe inshuti? Mbibutsa rero gahunda nta yindi, dukomeze dukore subscribe
kuri channel yacu Ubuzima Drive TV Show. Twibuke gukanda inzogera kugira ngo n'ibikorwa bindi by'ubutaha bidufitiye akamaro bijye binyuraho, kuko intego yacu nta yindi nk'uko twabivuze ni ukugenda tunyuzaho ibitwungura bitugira akamaro mu buzima busanzwe bwa buri munsi, yaba njyewe, umuryango ndetse n'abandi. Ni uko bigenda. Gukora ikintu cyiza uragihemberwa, kandi ntekereza ko yaba mu bantu n'imbere y'Imana ibyiza bikugeraho. Nyuma ya subscribe rero ukore like, udukundire ibintu cyangwa uduhe commentaire aho hasi, nurangiza unabikorere share cyangwa se ubisangize n'abandi kugira ngo bibonwe n'abantu benshi cyangwa se bikomeze byigishe abantu benshi. Ngira ngo murabibona urusenda rwacu ko rumeze, ruri sous forme y'imboga kubera kaga pavuro kacu rurimo pavuro, rurimo ibintu byose bishoboka bituma ruba rwiza rukaza kuturyohera. Ngira ngo murabibona uko bimeze, ruratogota neza rwose, ibintu ni sawa. Igisigaye nk'uko mwabibonye ubu ni ugutegura ikintu cyiza, ukaba warushyiramo ubundi ugashyira mu kabati kawe ukajya wiriraho gake gake nta bindi bibazo. Mukomeze mugire impagarike n'ubugingo, ubuzima bwiza bubabeho, lockdown ibabere nziza, kandi dukomeze twigiremo byinshi. Murakoze cyane. Njyewe wabagezagaho iyi gahunda, wabateguriraga uru rusenda, mubana muri gahunda za buri munsi z'Ubuzima Drive TV Show. Nitwa Tuyisenge Jean Pierre Abdul Karim.